Iyi ndwara y'ubushita byamaze kwemezwa ko yageze mu Rwanda, aho kugeza ubu ngubu hamaze kwandura abantu bane aribo bamaze kwandura indwara y'ubushita, ariko bivugwa ko byibura mu Rwanda hari n'abandi baba bafite iyo ndwara y'ubushita ariko bataragaragaza ibimenyetso, cyangwa se bakaba barabigaragaje bakaba babifata nk'aho ari indwara isanzwe cyane. Indwara y'ubushita rero ni indwara ikomeje koreka imbaga y'abantu benshi cyane, ni indwara ihangayikishije igihugu cy'u Rwanda ndetse no mu bindi bihugu byose. Iyi ndwara y'ubushita, ubundi abahanga bavuga ko iyi ndwara y'ubushita yaturutse mu nguge cyangwa se mu nkende, ariko ubu yamaze kugera no mu bantu. Iyi ndwara y'ubushita ni indwara ikomeye cyane, kuko uburyo igufatamo ni uko utangira kuribwa umutwe, gucika intege mu ngingo zose ndetse no kugira umuriro mwinshi cyane. Iyi ndwara y'ubushita ntirabonerwa umuti cyangwa se urukingo, ariyo mpamvu utagomba kuyikerensa kuko ari indwara ikomeye cyane. Ni indwara uburyo utangira kwishimamo mu biganza cyangwa se mu ntoki, ubundi hagatangira gututumbamo ibiheri, ari nabyo bivamo amashyira, bigaturukamo ibisebe, ku buryo iyi ndwara yo ubwayo ijya kukwica yamaze kukwibagiza isura yawe. Birumvikana ko nyine iyi ndwara ni indwara itoroshye cyane kandi tugomba kuyirinda ku rwego rukomeye cyane, ndetse tugakumira ibyatuma cyangwa se aho duhurira n'iyi ndwara y'ubushita. Kwirinda kurya inyamaswa zapfuye, kubera ko ushobora kuyirya yo ubwayo yishwe n'iyo ndwara y'ubushita, nawe ukaba urayanduye. Indwara y'ubushita ni indwara ikomeye cyane kandi udapfa gukerensa cyane. Reka nkwibutse ko niba ari ubwa mbere ugeze kuri iyi Chatuyi TV, ntugende udakanze subscribe, ni inkunga ikomeye wabaho uduhaye kuri channel Chatuyi TV, Chatuyi. Hano Jatuyi TV, ukora subscribe kugira ngo tujye tubana umunsi ku wundi, ndetse ukurikire ibiganiro byose bicaho kugira ngo ujye ubonera amakuru ku gihe. Subscribe, reba munsi ya video gatoya, urabona subscribe yanditse mu ijambo ry'umukara iburyo bwawe bwa telefone, ubundi ukande subscribe, ukwe n'ukazogera kugira ngo tujye tubana umunsi ku wundi, ndetse ujye ubonera amakuru ku gihe. Iyi ndwara y'ubushita ni indwara ikomeye cyane, ni indwara ikomeje guhangayikisha abantu benshi cyane, ni indwara mbi ku buryo yo ubwayo uwamaze kuyandura yo ubwayo ihita imuha akato mu bantu, cyangwa se nawe ubwe akakiha bitewe n'uburyo aba ameze, umubiri we uba umeze, uba ufite ibisebe ku buryo ukurebye niba agira iseseme ntaba yifuza kongera kukureba. Iyi ndwara y'ubushita rero ni indwara ikomeye cyane kandi tuba tugomba kuyirinda. Indwara y'ubushita rero ni indwara mbi, ndetse uburyo ifatamo cyangwa se uburyo yandura ni uburyo bubabaza cyane, kubera ko aba ari ibisebe, umubiri wawe utangira kumyuka kubera nyine bya bisebe biba byakuzuyeho, ku buryo nta muntu uba ukibasha kumenya isura yawe cyangwa se kumenya uwo uri we. Ariyo mpamvu rero utagomba gukerensa iyi ndwara y'ubushita, ugomba kuyirinda hakiri kare. Bitabaye ibyo turasubira muri guma mu rugo, kubera ko iyi ndwara y'ubushita ni indwara yandura kandi ntirabonerwa umuti cyangwa se urukingo. Ariyo mpamvu tugomba kuyirinda cyangwa se tugakumira ibyatuma tugira aho duhurira n'iyi ndwara y'ubushita. Iyi ni Jatuyi TV, ni channel ushobora gukurikiraho ibiganiro byose, ndetse nanjye ndabizeza ko uri bukore subscribe uzajya ubona ibiganiro, nanjye ndakomeza gukurikirana amakuru y'indwara y'ubushita, muzajye muyabonera igihe ndetse mubone n'uburyo mwayirindamo. Murakoze kubana nanjye rero, nitwa Jackson, iyi ni Jatuyi TV, kora subscribe kugira ngo tujye tubana umunsi ku wundi, bagezaho ibiganiro nk'ibi ngibi bishobora gutuma ubwanyu hari amakuru mumenya mutari musobanukiwe. Nyandikira muri comment umbwire icyo wifuza kumbaza, cyangwa se unyungure igitekerezo cyangwa se inyunganizi. Ni byiza cyane, ni iby'agaciro. Iyi video rero ushobora kuyisharinga abandi bantu bataramenya ko iyi ndwara y'ubushita igeze mu Rwanda, cyangwa se hari abatangiye kuyandura. Ugakora like kugira ngo tujye tubana umunsi ku wundi muri ibi biganiro. Nanjye ngomba gukora ibishoboka byose nkashaka amakuru menshi cyane kuri iyi ndwara, mukajya muyabonera ku gihe. Kora subscribe rero, reba munsi ya video iburyo bwawe, urabona ahantu handitse subscribe cyangwa se sub mu ibara ry'umukara. Ukandeho, ukande n'akazogera kugira ngo uconfirme ko uri kumwe natwe igihe cyose. Rero murakoze kuba natwe, Imana ikomeze kubarinda kandi mukomeze kwirinda iyi ndwara y'ubushita. Sura YouTube channel Chatuyi TV, ntugende udakanze subscribe, ni inkunga ikomeye wabaho uduhaye kuri channel Chatuyi TV, yeah. Chatuyi TV, yeah. Chatuyi TV, yeah. Chatuyi TV, jewe ni Jackie, yeah. Chatuyi TV.